turasoma mu gitabo cyo kubara igice cyaho cya 27 turahera ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo waho wa 8. Reka dusome mu izina rya Yesu. Uwiteka acira abakobwa ba Selofehadi urubanza, maze bigira hafi abakobwa ba Selofehadi mwene Heferi wa Gileyadi, wa Makiri, wa Manase, bo mu miryango ya Manase mwene Yosefu. Aya niyo mazina y'abakobwa ba Selofehadi. Uwa mbere yitwa Mahira na Nowa na Hogira na Miruka na Tirusa. Bagarara imbere ya Mose na Elezari umutambyi w'abatware n'iteraniro ryose mu muryango w'ihema ry'iboraniro, baravuga bati: data yapfiriye mu butayu, kandi ntiyari mu iteraniro ry'abateranirije ukugomera Uwiteka bafatanije na Kora, ahubwo yapfanye ibyaha bye ubwe, kandi ntiyabyaye abahungu. Niki gikuza izina rya data mu muryango we? Nuko atabyaye umuhungu. Uzaduhe gakondo muri bene wabo wa data. Mose ashyira Uwiteka urubanza rwabo. Uwiteka abwira Mose ati: abakobwa ba Selofehadi baburanye iby'ukuri. Ntuzabure kubaha gakondo muri bene wabo wa se, uzatume baragwa gakondo ya se. Kandi ubwire Abisirayeli uti: umuntu napfa adasize abahungu, muzatume umukobwa we aragwa gakondo ye. Gakondo ye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana gitwa guheka, kugira agaciro no gufatanya n'abandi. Guheka, kugira agaciro no gufatanya n'abandi. Haleluya. Amen. Guheka twese turabizi. Hari guheka mu ngobyi za Kinyarwanda barabizi. Hari guheka umwana mu mugongo. Hari iterambere ryaje yuko umuntu asigaye ku mwana mu gatuza. Ariko byose byitwa guheka. Ndetse hari n'ubundi buryo y'abantu bari mu masengesho basenga, umuntu azavuga ati: nanjye uzameke kuko ndabona bikomeye, ni wowe kunyamba, ni wowe kufasha ukamba hafi. Ikindi, kugira agaciro. Umuntu wese yifuza kugira agaciro mu bandi, akumva ataba ikivurivuri cyangwa se ngo amware mu bandi. Buri wese arabyifuza. Imana ishimwe cyane. Ikindi kandi, gufatanya n'abandi. Mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo nta mugabo umwe, nta ngizi yigize. Abagiye inama Imana irabasanga. Iyo ni imigani igaragaza yuko nta muntu ukwiriye kubaho wenyine ngo bishoboke. N'Imana yo mu ijuru yaravuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Haleluya. Amen. Yaravuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Cyari ikintu Imana yareba ikabona ko byanga bikunda tugomba kugira ubufatanye. Ijya ku muntu mwitangiye igice cya mbere ku murongo wa 26 iravuga ngo tureme umuntu ase natwe. Ntabwo yabivuze ngo ngiye Imana ndari mu muntu ase nanjye, ahubwo yavuze ngo tureme umuntu ase natwe. Yari Imana yivuganaga n'umwana wawe Yesu Kristo n'umwuka wera, ariko nayo yemera gufatanya nabo ngabo bagize Imana data wa twese. Haleluya. Amen. Imana yaciye mu butatu. Imana y'ukuri yuzuye iri mu butatu: Imana Data, Umwana n'Umwuka wera. Nuko noneho rero hari inkuru ushaka ko tuvugaho. Tumaze gusoma twasanzemo amagambo harimo gakondo, ndetse iyi gakondo ivugwa ni y'abana ba Selofehadi. Aba bana, uyu mugabo yari umugabo mu Bayisiraheli,
ariko mu kubyara abyaye nigeze abyara abahungu, yabyaye abakobwa gusa. Bijya bibaho ko umuntu ashobora kubyara igitsina kimwe akabyara abahungu cyangwa se akabyara abakobwa gusa. Ariko mu muryango w'Abisirayeli habagamo ikintu kivuga ko umuntu utabyaye abana b'abahungu mu muryango we adashobora kugira gakondo. Abantu bameze nk'intabwa, bari abantu badashobora kugira gahunda iyo ngo bitabweho, kuko bavuga ngo gakondo izabaha wazashaka. Nuko byari bimeze. Ariko umunsi umwe aba bana baratinyuka b'abakobwa, bafata gahunda bakavuga bati ntabwo data yagomba kuba yazima. Ibya data ngo bitakare, ibya data bihere, ibya data bijugunywe. Reka duhaguke dusange umukozi w'Imana, hari Mose ndetse na Eliyezari yari umutware. Ashobora kuba yaratwaraga ako gace bari batuyemo, ashobora kuba ari wowe wari ugashinzwe. Katumwite umukuru w'umutumba, umukuru w'umudugudu. Birashobora kuba wenda yari guverineri ushinzwe iyo ntara aho hantu. Ariko mumenye ko mu iki gihe haje bita barandi manager. Ashobora kuba nawe yari wenda Eliyezari nawe wenda yari ushinzwe n'iby'ubutaka. Ariko ijambo ry'Imana tuvuga ko yarahagarariye, yari umukuru w'abatwari. Haleluya. Hari abo yatwaraga, yari chef du personnel. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero kuko yari umuntu ukomeye ari kumwe na Mose kandi Mose yari umuntu w'Imana, aba bana baraza bahagarara imbere y'abo bana bati niki cyatuma rwose data atagaragara cyangwa yakurwa mu bye? Nubwo data yakoze icyaha agapfa n'ibyaha bye, ariko ntiyigeze ajya mu ikoraniro ry'abarwanyije umurimo w'Imana. Mose we ntabwo dategeza aboneka muri abo bantu, nta kibi yigeze agukorera, nta cyaha na kimwe yagukoreye. Nubwo yakoze ibindi byaha bikamwica, ariko twebwe tuzi ko nta cyaha wowe Mose cyagukoreye. Ni iki gituma data mu byaha tudashobora kugira iki ijambo, tudashobora kugira gakondo? Ariko akimara kumva iki cyifuzo cy'aba bana ba Selofehadi, abakobwa biwe, yaragurutse ngo atwara igitekerezo cyabo akijyana imbere y'Imana. Ntabwo Mose yahubutse, Mose yaciye bugufi ajya imbere y'Imana, ntiyavuga ngo njyewe Mose ndagisubizanya, kuko ubwenge bwiwe ntacyo bwashobora kumara. Niyo mpamvu yahagurutse agenda ajya imbere y'Imana, ajyana urubanza rw'abakobwa ba Selofehadi. Ahageze abwira Imana ibibazo by'aba bana. Ariko Uwiteka yaje gusubiza Mose. Uwiteka abwira Mose ati abakobwa ba Selofehadi baburanye iby'ukuri, ntuzabure kubaha gakondo muri bene wabo wa se, uzatume baragwa gakondo ya se. Barakwiriye nabo guhabwa kuri gakondo ya se, bakagiramo iki ijambo, bakagira agaciro mu bya se. Haleluya. Bakagira agaciro, bakagira ijambo mu bya se, bakavuga nabo bikagenda. Birakwiriye ko natwe abantu b'Imana dukwiriye kugira agaciro mu bya data Imana yaremye. Haleluya. Tukagira mu ijambo, tukabamo. Abakobwa Imana ishyiraho iteka bango mu gihe cyose havutsemo abakobwa, nubwo bameze batyo, bakwiye guhabwa iki gakondo. Bagomba guhabwa ibya se, ntibateshwe agaciro. Wakibaza ngo mu buryo bw'umwuka abakobwa ni iki? Abakobwa bisobanura abantu bafite intege nkeya. Iyo tubareba tubona ko abanyantege nkeya, tubona ari abanyantege nkeya, tubona nta mbaraga nyinshi bafite. Iyo ibyo bakora n'ibyo bavuga barabashaka kugira imbaraga nkeya, uretse ko iterambere rigenda riza nabo bakagira byinshi babasha gukora. Ariko ni abantu bagaragara nk'abanyantege nkeya.
abakobwa mu buryo bw'ijambo ry'Imana bagaragara nk'abantu b'abanyantege nkeya mu buryo bujyanye na gakondo. Hari uburyo ugaragara muri gakondo y'iwanyu, hari uburyo ugaragara mu murimo w'Imana nk'umunyantege nkeya. Ariko nubwo uri umunyantege nkeya, iki ni cyo gihe cy'uko uhaguruka ukavuga ngo nubwo ndi umunyantege nkeya, nubwo navukanye n'abakomeye, ariko nkwiriye kubona gakondo ku by'umurimo w'Imana. Haleluya. Hari abantu batakaye, hari abantu no mu nsengero ushobora kugerayo ntushobore kugira ijambo unavuga kuko bagutaye. Uriho mukobwa, nta kintu wavugamo, ntiwanaririmba, ntiwanashima, bijya bibaho. Ariko iki ni cyo gihe cyo kujya imbere y'Imana nk'uko abakobwa bagiye imbere ya Mose. Haleluya. Kavuga ngo nanjye nkwiriye kugira gakondo mu bya data, mu by'Imana yaremye. Kagira gakondo, kagira aho ubarizwa, ukumva ukomereye mu murimo w'Imana. Kandi batwigishije ijambo aho badusomeye muri Nehemiya mu gice cya 2, batubwira ukuntu Nehemiya yakoze. Badusoma muri Samweli wa mbere, igitabo cya mbere cya Samweli, igice cyaho cya 26. Twasanzemo Sawuli, dusangamo Dawidi na Ashemayi. Ariko twasanze ko Ashemayi ngo yahagurutse aza gufatanya na Dawidi kujya kureba aho Sawuli yari aryamye n'ingabo ze, bakakura ibimenyetso bigaragaza ko bagomba kwica Sawuli, ariko bakamureka. Barahaguruka bashyiramo imbaraga, turi kumwe gutya turi abagabo. Ariko hari abantu bajya bavuga ngo igituma abagabo badakunda gusenga Imana, abagore bagasenga Imana ngo nuko Yesu yavutse ari umuhungu, yakiza kuvuka ari umukobwa, bitewe yuko ari umukobwa twari kumukurikira turi benshi turi abagabo. Ariko twagombye kumva ko dukwiriye gukurikira Yesu, kuko Yesu ubwe yavuze ngo ntabwo nyirisa abagaragu, ahubwo mbise iki inshuti zanjye. Ni gute tutagendana n'inshuti yacu niyo Yesu? Umuririmbyi wo mu Gakiza wa 35 avuga ngo ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Imana ishimwe cyane. Niba Yesu ari umuvandimwe wacu, ni mukuru wacu, kuki tutakigira ku birenge bya mukuru wacu? Burya impamvu ngo abakobwa bakunda cyangwa se abadamu gusenga nuko Yesu ari umuhungu, kandi burya ko aba igitsina gore gishaka umuntu ukomeye umunyembaraga ubasha kubarwanirira. Kuki twikura muri uwo mwanya? Turabakizwa, ariko nta mugabo wo gutinya undi mugabo mugenzi we. Uzaye mugabo yatinya abandi bagabo, baravuga bati uriya mugabo wo ntakigenda, ntabwo ashimwa, ntabwo avugwa. Kuki twatinya umugabo mugenzi wacu ni Yesu? Kubera iki? Ntabwo tukurukanga mu bidafite umumaro, tukurukanga mu by'isi. Ariko umuririmbyi wa 131 aravuga ngo abashaka iby'isi ntabwo babirangiza, ko n'abasogokuruza barinze bapfa batagize batabibaza. Ngo inka, imirima, intoki n'inzoga bizarangira, ibyo byose bizaba umuyonga. Ngo ariko ngo abihariye bakishyira mu bwishingizi bw'Imana, abo ngabo nibo bazasigara. Imana yacu tuganze cyane, Imana tuganze cyane. Hari icyo ukwiye gutekereza muri ubu buzima, ugahaguruka nawe ukagira imbaraga, n'ubu umunyantege nkeya, ugafatanya n'abandi tugashaka ukuntu twegera Yesu, Yesu akatugira neza, Yesu akadutabara. Hari abagabo bahagurutse bakora ibikwiriye. Tubasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Luka
igice cyaho cya 5 ku murongo waho wa 18 tugeze ku murongo wa 20. Igice cyaho cya 5 Yesu akiza ikirema. Ngo nuko abagabo bazana umuntu w'umungobyi waremaye, bashaka kumwinjiza ngo bamushyire imbere ye. Babuze aho bamwinjiriza, nuko kuko abantu bahuzuye, burira hejuru y'inzu bamucisha mu mategura, bamumanurana n'ingobyi hagati yabo imbere ya Yesu. Abonye ukwizera kwa baravuga ati, wa mugabo we, ibyaha byawe urebabariwe. Imashini cyane. Aba bagabo bicaye bagize urukundo, bagira urukundo rwinshi cyane. Baravuga bati, rwose mwene data, mwene wacu umugabo yarwaye, yagize ikibazo, reka duhaguruke tugende turebe ukuntu twamushyikiriza Yesu. Ngo baramufata bamushyira mu ngobyi baraheka, ariko bageze aho Yesu yari ari basanga ari mu nzu. Ariko nanone abantu babutuma babuze ukuntu baba benshi, bituma badashobora ukuntu bamugeza aho imbere Yesu ari. Ariko bigira inama, bakora ingazi barurira bajya hejuru, bakuraho batebura bamanuramo ingobyi igera imbere ya Yesu. Yesu ngo arebye ubwitange abo bagabo bagize n'imbaraga bakoresheje, Yesu avuga ngo, wa mugabo we, kira, genda ibyaha byawe ugize ute, reba bari. Ese ko turi hano tujya tushobora guheka abandi mu bufatanye bwacu, duheka abandi mw'abagabo mwe? Kuyu murwayi w'umugabo yahetswe n'abandi bagabo, katahetswe n'abadamu, katahetswe n'abana, katahetswe n'inyamaswa. Bene data abagabo barwaye hariya tubaheka neza. Hari abagabo barwaye bafite uburwayi bukomeye, bafite uburwayi. Abo ngabo nibo ni abanyabyaha, n'abapagani bararahirya, n'abanyantege nkeya bari kwivuguta mu byaha. Tubaheka dute? Tubaganura dute? Tubazanira Yesu gute? Ko abagabo bazanye uyu muntu bakamushyira Yesu, twebwe tujya duheka gute abandi bagabo bagenzi bacu? Birasaba ubufatanye, birasaba yuko twegerana, birasaba yuko twishyira hamwe. Haleluya! Twishyira hamwe tugasenga, tugashaka ingobyi, tugashaka umugisha, tukabasha kujya kurokora bene data bari hariya hirya bari kubaho. Mane tuganze barahari. Dusomye ijambo ry'Imana. Hari ijambo ry'Imana ritubwira ko abagabo dukwiye gusenga, tugasenga, tukajya umwete. Ijambo ry'Imana riboneka, ijambo ry'Imana riboneka muri Timoteyo wa mbere urwandiko rwa 8. Arabangwa nuko ndashaka ko abagabo basenga hose barambuye amaboko yera, badafite umujinya kandi batagira impaka. Macu tuganze cyane. Yari Paulo wari uvyandikiye Timoteyo, ati abagabo nibasenge, kandi basenga barambuye iki? Amaboko. Kurambura amaboko no gutakamba. Kugira ute? Gutakamba. Abagabo nibashaka gutakamba. Ariko Paulo yandikira Timoteyo avuga ngo, bwira abagabo batakambe, barambura amaboko yabo, batakambe kandi amaboko yera, batakambe imibiri yabo, amaboko yabo yera, adafite umugayo, adakoreye ibintu bibi, adafite ibyaha, kandi badafite umujinya. Kuko umujinya w'abagabo ntabwo ari mwiza, urasenya, urangiza.
badafite umujinya, batagira impaka zango turwane. Ugasanga impaka nizo twuzuye ku munwa, ndetse rimwe na rimwe tugashaka kuba abanyabwenge bukomeye cyane, ariko icyubahiro ni cy'Imana yacu. Imana ni idushoboza. Pawulo arabitegereza aravuga ngo ibyo byose bishobozwa na Kristo miki imbaraga. Ariko usanga turi abagabo twumva ko dukomeye, twumva ko turi hejuru ya byose, ariko Imana iradushaka. Mu Befeso, warwo Pawulo rya Befeso igice cya 5 hatubwira ngo umugabo ni we mutwe urugo rwe, nk'uko Kristo yitaye nawe ari we mutwe w'itorero rye, yaguze iki? Amaraso. Haleluya, amen. Yaguze amaraso. Ntabwo abagabo dukwiye kuba igihimba, ntabwo abagabo dukwiye kuba umurizo, ntabwo abagabo dukwiye kuba ibirenge, ahubwo turi iki? Umutwe. Kandi burya iyo umutwe wamaze kwangirika, n'izindi ngingo zose z'umubiri zirangirika. Reka tuba umutwe, ariko tuba umutwe tuyobowe na Yesu Kristo, we uhagarariye itorero. Yesu Kristo arahari. Yesu Kristo ni umwami. Yesu Kristo arashoboye. Niwe mukuru wacu dushingiye kuri yandiriye. Yesu Kristo niyo nshuti yacu, niyo ishobora kutuyobora. Dukwiye kumwigiraho, dukwiye kumukunda. Yesu nitumukunda azadukundisha abadamu bacu, azadukundisha abana bacu, azadurinda amajya n'amazi. Twe kumuharika ibitagira umumaro, twe kumuharika ubusinzi, twe kumuharika ubusambanyi, twe kumuharika kuvuga nabi, twe kumuharika kwishyira hejuru, twe kumuharika agasuzuguro, twe kumuharika ibitutsi, twe kumuharika urwangano. Usange umugabo ageze mu rugo amasahani yose ari rukansi, havuga ngo ni intare batinya. Nta mugabo ukwiriye guhinduka intare mu rugo, nta mugabo ukwiriye guhinduka intare mu rugo. Kuri uwo mugabo ukaba uri umuntu w'inyamaswa se, ku buryo wumva mu rugo umugore akubona n'abana bagasesera hirya mu rutara, bagasesera ahantu kure cyane bakinyegeza, bakavuga bati turapfuye. Kandi bagombye kuvuga ngo umubyeyi wacu araje, umutwara araje, nyir'urugo araje, papa araje, papa w'abana, nuko umubyeyi arahageze. Aho ugasanga intambara nizo zihari, urwaga n'urwo ruhari, umujinya ni uhari, nyamurya abana. Abagabo bamenye Yesu suko bakwiriye kugenda, bakwiriye gufatanya, tugafatanya mu ngo, tukubahana mu ngo, tukagenderana, tukagira inama, byatuyobera tugasanga Yesu we mukuru w'abatambyi ubasha kutugira inama. Umuririmbyi 120 aravuga ngo mwinjira imbere y'Imana fete umuntu umvugira n'umukuru w'abatambyi. Nta mpamvu yuko tugoka twijyana kure, dufite umugabo utuvugira. Ntabwo umugabo utuvugira ari icupa ry'urwago ryo mu kabari, ntabwo umugabo utuvugira ari abasinzi batubwira oya ntacyo batumarira. Ahubwo abakwiye kutuvugira ni Yesu. Yesu niwe mukuru w'abatambyi, niwe muvugizi wacu, niwe ushobora kutuburanira imbere y'Imana. Niwe mukuru, niwe dukwiye gusanga. Ibituyobeye tukaca bugufi, tukavuga ngo Yesu we ngwino utugire neza. Ndagira ngo soze, ariko wibaze ngo mbese mu gaciro kanye nakahe, nifatanya n'abandi gute, mpeka abandi gute? Uyu murimo
turimo dukora ntabwo giye pasiteri njye uzawurangiza. Turakwiye kwifatanya. Je imbere y'Imana afite ibyo nzabazwa, nawe ufite ibyo uzabazwa imbere y'Imana. Ariko mwibuke ko dukwiriye kwita kuri uyu murimo kuko niwo wa mbere kandi tuzawubazwa. Dufite amasezerano menshi twagiye dusezerana n'Imana. Hari abagabo bajya bisenya ingo zabo kandi tukazisenyesha ibikorwa byacu bya buri munsi twitangura iby'amahirwe. Ariko nitugarukira Imana tukayikunda, ingo zacu zaba iz'umugisha, amatungo yacu azaba umugisha. Hari ikimenyetso kitugaragariza neza yuko hari ibyo tujye dukora bikatugera ingaruka. Adamu na Eva bari mu ngobyi ya Edeni, Imana yaravuganye na Adamu. Ariko umugore akimara kurya ku byashinganiwe, Imana yabuje ku giti cyashinganiwe kimenyesha igiti kimenyesha ikibi n'iki n'icyiza. Yarariye we ntacyo yabaye. Ariko ahayeho umugabo, kuko umugabo yari afite icyo yavuganye n'Imana, yari umutwe w'urugo. Akimara kurya bahise babona bambaye iki? Ubusa. Iyo abagabo bari bidafite umumaro bakareka urukundo rw'Imana, iyo bakibara kumira basigara bambaye iki? Ubusa. Kandi iyo bambaye ubusa, n'abagore babo bambara ubusa, n'abana babo n'abuzukuru basigara bambaye ubusa kuko bataye Imana, bataye ubwiza bw'Imana. Hari ibyo twabikijwe, hari ibyo twahawe. Uyu ni umwanya mwiza wo kwigarukaho tukavuga ngo Yesu Kristo turakwifuje kugira ngo ugaruke ku buzima bwacu, uturemere igitangaza. Ndagira ngo soreza ahangaha, ariko usaba Imana uyibyuti nyagura ku ngoma. Mana iri mu ijuru, ndashaka kubana nawe, ndashaka kwegerana nawe, ndashaka kugira ngo ukorere muri jewe, ndashaka kugira ngo ungire neza, ndashaka kugira ngo umugure kandi umwuka wawe wera akomeze kugaragara hagati muri jewe. Reka dusore ubugingo bwacu kandi tugire neza. Mana yacu, Mana nziza, imbere z'ubwiza bwawe niho turi turagushimye. Turaguhimbarije uyu mwanya mwiza watugereye. Tugushimiye Mwami iki cyicaro waduhamagariyemo kugira ngo tukicaremo. Mwami Imana, habwa icubahiro ku ijambo ryawe utugereye kuri uyu mwanya, muri uyu munsi wa none. Watugiriye neza kugira ngo utwereke Mwami Imana aho twagiye ducika intege, kugira ngo tugaruke Mwami Imana, kugira ngo tugaruke ku murongo, twe kuba abantu b'indeba. Duciye bugufi Mukiza wanjye mwiza, turaje kugira ngo nyakubahwa Imana wongere utwongeremo imbaraga, udushoboze kandi Data twese uduhe kwitarama, kugira ngo Mukiza wanjye mwiza tubashe kwisuzuma Satani n'ingabo ziwe boye kutugiraho ububasha. Boneza imitima yacu, uboneze ingingo zacu, duhe kuguma ku ijambo ryawe kandi duhe kurizirikana cyane uko bukeye niko bwije. Twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bwawe, ariko nyagura ku ngoma ni wowe kutweza ukatugirira neza, kuko twamaze guhishurwa yuko nitwezwa nawe imiryango yacu, abadamu bacu, abana bacu bazagira umugisha, kuko twamaze guhinduka, kuko twamaze gukira, kuko twamaze gukizwa, yuko tugufite wowe Yesu. Twageze mu mwanya w'amasengesho, tugire neza, twambike imbaraga, duhe kuzirikanira ijambo ritubemo, kandi tugutinye, tukubahe, tukwegere cyane Mesiya. Ni wowe Mwami, ni wowe isumba byose. Tugire neza, twubake nk'amabuye mazima, uduhe kujya inama nawe, uduhe kukwegera, uduhe kugukunda, uduhe kukubaha, uduhe kugukomera, kuko uri Umwami. Uragahora ku ngoma. Rero komeza kutwitaho, wite ku bana bacu, wite ku badamu bacu, wite ku bavandimwe bacu, ariko rero bene wacu bari mu byaha ubazahure bakizwe bave mu kibi. Data batwetse
uko abagabo bahetse umurwayi w'umugabo bakamunyuza hejuru y'inzu kugira ngo agushikize wowe Yesu, natwe duhe guheka bene data kugira ngo tubageze imbere zawe data wa twese, babohoke bakizwe bave mu byaha bw'izina rya Yesu. Urakoze nyakora ku ngoma, urakoze mwami wacu kutugire neza kandi kuduhaye umugisha kandi kutwunguye kudukomeje komeza kutwitaho kubw'izina rya Yesu Kristo mwami n'umukiza wacu dusabye ibyo. Amena, amena, amena.